hanyuma dusubire ku kinyamakuru cyitwa Bwiza tuze kuri iyi nkuru kugira ngo tubone uko tujya hanze y'u Rwanda. Ni inkuru ivuga ko abakorera ubuzunguzayi mu karere ka Rubavu badukanye undi muvuno, ngo aba baturage biganjemo ab'igitsina gore bakoraga ubucuruzi bwo kugenda bikoreye ibyo bacuruza ku mutwe. Bose icyo bahuriraho nuko bako babukora ngo bashakishe amaramuko. Abakoraga ubucuruzi bw'akajagari buzwi nk'ubuzunguzayi mu karere ka Rubavu bavuga ko nyuma yo guhigwa bukware n'inzego zishinzwe umutekano bigiriye inama yo kujya kubukorera mu mujyi wa Goma uhana imbibi n'uwa Gisenyi. Witwa Ikizanye Justine, umuturage wo mu murenge wa Rugerero aho mu karere ka Rubavu ucuruza imineke mwibase, mu kiganiro agiranye na Bwiza yavuze ko nyuma yo kubona ubuyobozi bubafata bukabafunga yahisemo kujya gukorera i Goma. Ati ubuyobozi bwo mu Rwanda bwaradufataga bukadufunga, twanze kwiba tuza gushakisha igitunga abana, duhitamo kujya dufata ibase yuzuye imineke tukajya kuyitembereza i Goma kandi tubona ubucuruzi bugenda. Akomeza avuga ko muri iki gihugu kubera ko nta ngamba zirafatwa zo guhangana n'ubucuruzi bw'akajagari, iyo ajyanye ibase yuzuye imineke ashobora kuyungukamo ibihumbi bitatu by'amafaranga y'u Rwanda, akavanamo ayo ahahisha ndetse akagira ayo azigama. Reka tubanze twumve verisi y'umuyobozi w'akarere ka Rubavu Bwana Murindwa Prosper, meya wa Rubavu, avuga ko bakurikirana ibikorerwa ku butaka bw'u Rwanda ko ibyo ahandi bitabareba. Ngayo nguko agakeregeshwa ku kuba abantu reka duhere ku kibazo cy'abazunguzayi ubundi ndareka nkubwire ya mineke ni na myiza. Ubuzunguzayi bufite abantu butunzi, yego, ariko nubwo bufite abantu butunze hari byinshi bubangamira. Kuki byose bikozwe mu kajagari imineke irabangamira? Ikindi aba bantu sinzi wenda uko Rubavu bimeze cyangwa se za Rusizi cyangwa za Henyamo na Kigali, abazunguzayi b'i Kigali abenshi babashingira amaduka mato, amasoko matoya, bakamara hafi ngira ngo imyaka ibiri nta kintu na kimwe babazwa cy'amafaranga. Yego, ariko nanone uburyo ngo bitangwamo njya numva abantu bose bakomplayininga. Ese niba nari umuzunguzayi ngenewe ikibanza ku isoko ry'abazunguzayi hano hafi y'ibagiro Nyabugogo ndagihabwa cyangwa se kirahabwa umuntu ufite ubushobozi, cyangwa ahubwo biransaba kugira icyo ntanga kandi icyo ntacyo mfite kandi ntacyo mfite n'uri mu muhanda, abafite ubushobozi akaba ari bo baza guhereza ibibanza aho ngaho. Ibyo biravugwa ko mu kugira ngo batange ibyo bibanza harimo ikitagenda neza. Ikindi aba bantu nta bukode bishyura bw'amazu, abazunguzayi baba mu nzu batishyura, ndavuga aho gukorera nta musoro batanga. Ariko wabanje kuvugamo ikibazo regarime tugendane. Icyambere wavuze uti hari ibibanza bibagenewe, usibye ko uburyo bitangwa nabwo bukemanga. Yego, ibyo ndimo ndabyumva rwose. Noneho njyewe ni umuzunguzayi sinishyura ubukode, mfite ibase ku mutwe cyangwa indobo cyangwa agataro cyangwa mfite imyenda mu ntoki cyangwa mfite inkweto mu ntoki, nta bukode nishyura, nta musoro nishyura, kubera ko nta ndi buhurire n'abantu bo muri Ngari cyangwa se bo muri Rwanda Revenue bambwire, kubera ko nta adresse mfite. Icyo ni icya kabiri. Icya gatatu, aba bantu kugira ngo bakontrole biragoye.
hakorwa iki ariko se niba jyewe nishyura inzu ntabwo umusoro ntabwo ibishingo ntabwo umutekano ntabwo iby'ipatante ntabwo ibyo bintu byose utekereze turacuruza ibintu bimwe nujya kugurisha umukiriya aje nimba uzaba ufite igiciro gitoya simba mbona bingana ibiciro se mbona bingana hari nigeze kugura akajinya bugogo uko nakuguze ariko mbwire rimwe njyahe ikintu nemera uretse tugendane bazi nyuma kuri ako kantu ego aba bantu njyewe ndishyura ubukode ndacuruza imineke ndacuruza wenda igiciro gitandukanye n'icyawe ndacuruza imineke ndacuruza wotameloni ndacuruza ibinyomoro ndacuruza ibintu byose ariko ndishyura inzu kandi twaraguye ahantu hamwe niba umuneke mugurisha ijana umwe wa gromishe wowe w'umuzungu uzayi itatu uzayigurisha ijana njyewe mukiriya azaza kugurira njye reka mbaze nkwereka ireme njye reka nkwereka impamvu mpagaze kubazunguzayi reyalite y'ubuzima bwo mu Rwanda turayizi yego ubukene abantu bafite turabuzi njyewe mfite umuryango mfite abana babiri ndavuze nti rero bitewe n'uko nshonje reka njye kwa Remi anguze igihumbi Remi nubwo nje kukubwira ngurize igihumbi nta handi nkora ngo ndacyakura ngo nzakigusubize havuganiriraho kugira ngo nkirye iki gihumbi mpaye reka njye kukiranguramo imineke nyizunguze mbone icyo kumwishyura nsigarane n'igishoro noneho nzatangire gukora mbona yo kurya aha urangije uramfata cya gihumbi cya Remi urakijyanye nanjye ugiye kumfunga kuko babivuze mu nkuru ko bafungwaga mbwize ukuri ubuzima uzi warangiza ugafunga uyu muntu wumva icyo kintu cyumvikana buriya rero itegeko ni impumyi ariko ni abantu bashyiraho amategeko ntabwo bashyiraho amategeko ariko niba leta ivuze ngo ntabwo dushaka ubuzunguzayi ubwo se ni ukuvuga ko badashaka ubukene ntabwo nta bantu bihuriye dida ntizimwe abakene bose niko bagiye kuzunguza abenshi barazunguje ariko rero reka nkwereke niba leta yarashyizeho ingamba ngo abantu muzi mu masoko twabubakiye kandi nawe ubwawe wivugiye ko harimo ibibazo yego birimo pe nize irebetse za ngamba twashyizeho implementation yazo iragenda gute ubwo ikibazo cyaba kiri muri iyo sekiteri ishinzwe ibyo bintu rero njye hari umuti ukwiye numva none se ahantu hose ni kimwe niba ibyo bintu biba i Kigali kuki biba ni Musanze bikaba ni Rubavu umurongo ibi bintu bihabwa tuvuge n'inzego zo hejuru wenda ntuze kompanyi izo arizo ese ishyirwa mu bikorwa byazo by'izo ngamba bikorwa neza ese niba nari narafashe ikibanza ku gisimenti kuri kariya gasoko nako ko byisa k'abazunguzayi nyuma y'amezi abiri nkaturumbukamo nkongera nkafata agataro nkajyana imineke yanjye mu nzira impamvu itumye ibyo biba ni iyihe impamvu yatumye asohoka yego ibyo byose bikongera bikigwa bigasakirwa iki igisubizo nk'uko n'ubundi bari batatse nicyo navugaga rero ariko igisubizo insekirite iba igomba umutekano muke bigomba ariko umuntu akavuga ati ngiye kugenda nkorereyo muri kondisiyo zose hari aho baranafatwa bakanicwa noneho ibaze kugira ngo umuntu afate iyo risike ave mu gihugu cye burangi hari ikintu abantu bumva bakumva ni akantu toto ni akantu koroshye ndagaruka ku kindi gihe ariko ni ikintu gikomeye umuntu avuye mu gihugu cye kirimo amahoro cyongerewe kirimo amahoro ndagaruka ku kindi gice abantu batuye kuri iyi mipaka Rusizi Rubavu bafite ingeso iyi ngeso ni iyihe nuko akantu kose batishimiye ku mategeko yo mu Rwanda kubera ko twebwe turi igihugu kigendera ku mategeko kandi akarishye sosiyete yacu uko yabayeho
mu myaka myinshi ishize yabayeho nta kintu itegeko rivuze aho umuntu aza akicara uri ku muhanda hariya abantu bagakoma mu mashyi iyo leta yacu idashyira imbaraga mu mategeko byari kuba ikibazo gikomeye kubera ko amategeko yacu akarishye abacuruzi bo kuri kiriya gice cyegereye Congo iyo hari ikintu batishimiye ku mategeko yo mu Rwanda otomatikoma bafata amafaranga yayo bakayajyana winjyana kure reka tubanze turebe iki kibuzunguzayi wenda icyo ngicyo kizaza arindi topic yo kuganiraho tubanze turebe kuri aba bazunguzayi iri tegeko washyiriweho wowe urumva uri we washobora kurigenderaho njye nakubwiye ngo tekereza kuba umuntu ari mu gihugu gifite umutekano nk'uwo dufite amahoro nk'ayo dufite yarangiza akishyira muri risike akajya mu gihugu azi ko ashobora gufata akicwa noneho agatwikirwaho n'ipine nk'uko abandi babikoze none se ningenda ajya kuzunguza mu mahoro nta muntu urimo kunyaka ibyo nzunguza ariko ubuzima bwanjye buri mu kaga ni iki gikomeye ariko hariya ndahakura ubuzima rega umuturage ubuzima uri hagati n'ururimi nta kibazo ariko hari icyo ushobora gusa ese reka mubaze abantu binjiza magendu mu gihugu bayobewe ko ari bibi bayobewe ko bahanwa se ko babikora none se kubera iki umuzunguzayi atakwemera ibyo ubuyobozi bumushyiriyeho abikurikiza kandi nawe wumvishe ko bigoranye byananiranye njyewe navuze kigali niho hantu mbizi aho niba leta yubatse none se ubishinzwe kigali se ubishinzwe mu ntara nubwo bongera bakanabivanga hano hepfo ku kinama ntuhazi ntihabaga isoko riri hehe mbwiraho riri ahubwo twebwe sinzi impamvu dukora planification ku gihe gitoya kubona ikintu tudakora projection y'igihe kirekire kandi proje iba ari nziza pe none se kariya kantu ntabwo ababyeyi babonaga babaga bahari nyine iba ari nziza ariko ejo bundi baragashenye bagateraho pasiparume nicyo nakubwira mu mujyi wa kigali wavuga ahantu abantu bagiye nicyo nakubwiraga ngiye kumbwira ngo umuzunguzayi uri kumwirukankaho mbivuze nka didase kumbwira ngo uri kwirukanka ku muzunguzayi uramufashe ugiye gufunga mu nzererezi ngo ni inzererezi ari mu gihugu cye ari gushaka ubuzima ntiwamuhaye igishoro ngo ajye gushora nta kintu ngewe ibi bintu simbyumva dore umuti ukwiye numva leta yicare yego urabona abanyonzi mu muhanda iyo ari kunyonga hari abashinzwe umutekano w'ibyo binyabiziga mu muhanda aramufata akamwereka gitansi twita utugitansi akamubwira kuri tekinike rinda ubu nk'uyu gatoya cyangwa naje reka turamutuganira urumva afata babaha utugitansi utwo tugitansi iyo ugeze ku muntu ushinzwe ya magare we ahita akwereka akagitanze ukamenya ko uwo muntu yakiranutse na leta aba bazunguzayi bavuge ngo umuzunguzayi wese agomba gusora wenda agomba kugura agakarita k'ubucuruzi bwe k'igihumbi ku cyumweru agende yishyura igihumbi aba agafite nahura n'umuntu ushinzwe kugenzura ibyo bintu amwereka agakarita akomeze yizungurize nawe umusoro azaba awutanze ku gihugu azaba atanze umusanzu ku gihugu ariko n'ubucuruzi bwe bukorwe naho kuvuga ngo umuntu azacuruza kubera ko afite amafaranga menshi y'igishoro ntago mbyemera ntago mbyemera na gato mbona inama y'abamotari n'umujyi wa kigali abamotari n'ubutegetsi bwite bwa leta amakoperative ibiki hari inama urabona ubuyobozi bukorana n'abazunguzayi ntago bazwi ntabwo bazwi vuba abatumiye bashobora no kutagenda akavuga ati buragiye kuducakira tu ngewe igisubizo mbona ngiki amategeko n'amabwiriza inzego z'ubuyobozi zishyiriraho bano bantu ntizubahirizwe kandi rega nk'uko ubivuga ndimo ndakumva iyi segiteri eforomere yakabaye itunga abantu benshi n'ubundi iranabatunze ese twakora iki kugira ngo dufashe bano bantu ahubwo bakomeze batunge imiryango yabo mu buryo bwiza aho kujya kwiba niba ingamba ziriho ari uko kubashyira amasoko ari uko gukora ibiki byose ishyirwa mu bikorwa by'ibyo byemezo byiza ubuyobozi bukorera abo bazunguzayi
babishyira mu bikorwa ku ruhe rwe. Uzi bakivuga ngo abazungu zayi bagiye kubaca babubakira babajyanye mu masoko. Navuze ariko umujyi wa Kigali byarakoze. Nyine nyaravuze ni wa. Reka nguruje. Yabwo ngo hari hafi yibagiro barahari. Isoko bahubatse. Ku gisimenti kuri uyu muhanda wo kwa Ndore w'amabuye irahari. Aka ko ku Kinamba baragashenye. Bajyahe. Simbazi nizo babohereje. Batsinda ngira ngo irahari cyangwa se za Gasanze. Ahandi ni hehe mpazira igahanga iyo mushozi. Hari agasoko wubatse ahantu twa Kanzenze. Ujya mu Bugesera, mu Bugesera. Hari udusoko twinshi bagiye bubakira abo bantu. Ese ntihavuka bamwe abandi bagiye aho? Ese uburyo nyabwo bwo kwintegira ba bantu mu bandi basanzwe ni ubuhe? Ese igisubizo ubuyobozi butanga usibye kububakira amasoko banabidentifiye babamenye? Bamenye bati abantu bakora ubuzunguzayi bangana ku ngubu. Ariko nk'amabwiriza y'umujyi wa Kigali dukenera gutera inkunga tuzabatera inkunga baraha. Amabwiriza y'umujyi wa Kigali avuga ko yewe uguriye umuzunguzayi nyange ngomba guhanwa nk'umuzunguzayi. Nshanye mbateza imbere. Nawe uri mu batuma rero baguma ku muhanda. Njye ntabwo nshobora kubeshya igihugu cyose. Wowe ufite iduka ukemerera ko umuzunguzayi aza imbere yawe nawe uhanwa nkanjye na wa muzunguzayi. Ntabwo uzi ibyabaye Musanze ejo bundi rero ngereyo abantu bari kurira. Urabona umuntu hari ukuntu urabona nk'ahantu i Kigali umuntu afite iduka ririmo papeteri n'utundi tuntu hanyuma nko ku ibaraza ry'iduka agashyiraho inkweto bati nshakire aha nshakire na bamubara mu bazunguzayi so Musanze barazitwaye hariya mu mujyi inkweto barazitwara ahubwo nkavuga nyuma ireme ibintu bijyanye n'ubucuruzi byo inzego z'ibanze byo byo ni ibindi bindi sigiye uzevariwa ariko ndabizi ko mu nzego z'ibanze rwose njye sinjye nyimbizi nabo niba ari uko umuntu aba yabyutse yabuze icyo yambara agahita ajya gushyiraho principe yo gutwara inkweto z'abandi niba byaranshanze gusa kuri ingingo y'abazunguzayi leta nishyiriye inyuma leta iba yabikoze ahubwo uburyo bwo gushyira mu bikorwa ibintu uburyo bishyira mu mishinga ishyirwa mu bikorwa uburyo bwo gushyira mu bikorwa iyo mishinga gusa nabo igisubizo ni uko bajya kubwira akarere aho kugira ngo bafate agatuza bakajyane hehe muri Wazarera meya yavuze ngo iki ndarebwa n'ibigise n'ibiri Rubavu ntabwo ndebwe n'ibiri muri Kongo umuturage ari yagiye muri Kongo yagiye kubera iki yagiye gushaka amabere ariko se niba mutemera muri Kongo uzaza uvuge ngo ariko abana niba bazaza mu batishoboye muzabafasha na karere kazi utekereze ko utekereze n'ahantu leta yacu ngo nikunda abaturage uzi ko hariya kuri petite barriere na grande barriere hariyo ama ECD yabo babyeyi bajya muri Congo asigara n'abana babo bibahe hanze mu Rwanda si mu Rwanda se uvuze ahandi hantu njyewe ntabwo ndi kuvuga leta kuki mutabona urwo rukundo leta yanyu bafitiye mwebwe mukarenga mugashaka gukora aba bana bajya hariya kubera ko bariho kubera ko bariye iwabo ngo basigara hariya bakora iki none se yabuze icyarya umubyeyi yabona imbaraga zimukura mu rugo zimujyana hariya gusa igisubizo ababyeyi ntabwo ari uguhusa n'abahanganye na leta yanyu mwumve icyo ubuyobozi bubasaba true ntabwo ari uguhangana na leta ariko namwe leta namwe bayobozi mwinaniza abaturage banyu mubashyire muri kondisiyo ziri favorable babasha gukoreramo ndabizi ingingo iyo twakira telefone bari kuba abantu benshi kandi virusi zabo bari kuzumva leta ishyiriye inyoroshyo nabwo yayishyizeho abashinzwe gukurikirana ko izi nyoroshyo zijya mu bikorwa baze kubikurikirana cyane kugira ngo bitange umusaruro umuturage we yishimiye turebe kuri tekinike batubwire niba telefoni iboneka abantu tuvugane nabo kandi umuturage ku isonga buriya nicyo kintu cya mbere ni sisiteme y'u Rwanda ariko nabyo ntibikomeze kuba mu mvugo gusa cyangwa mu nyandiko niba umuturage ari ku isonga ntajye ku isonga koko rero niba barabibonye muri kampanye perezidansiyeli niko byari bimeze ahantu hose umukandida wa RPF yajyaga hose wasangaga ahantu hose hari umuturage ku isonga umuturage ku isonga n'umudupira wabaga bambaye rwose umuturage ku isonga leta mufashe abaturage banyu baturage namwe
mwijya guhangana na leta ahubwo ni mugire gute ni mufashe leta yanyu mufashe leta y'u Rwanda kugira ngo ibintu bigende neza leta ni umubyeyi kandi nawe ni umubyeyi mufite abarimo kwisha abaturage babo muri Kongo ntabwo we bazaguhereza ntabwo utwa Kagame wowe muturage nakubona nawe utekereza ibyo azagukorera aba bantu b'impinja bafashe bagaha intwaro ntutekereze ko nugenda bazakureka mu butumwa wajyaga babwira ati ni gute umuntu yitwa n'inzara afite imbunda yiva tugenda ubwira umuntu ati we nkurangize ahita guhereza hanyuma rero twazura kuri ino ngingo abaturage mwumve ibyo leta ibasaba namwe bayobozi leta ni mwumve icyo abaturage banyu basaba muhurizemo hamwe muhurize hagati mubivuganeho uwo niwo mwanzuro wanjye numva natanga kuri ino ngingo Remy hari umuntu uri w'inkwakuzi uhari hari umuntu w'inkwakuzi uhari twamwakira ku ntungo ya telefoni akatubwira kuri iyi ngingo